In sports. Sports. Look at throwing toward the end zone. The best in sports. Here at first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Gucene imam vimye. Gucene imam vimye. Ya tumugomba kukoresha Airtel Money. Rekanze ngukubita impamvizo eshanu. Ukoresheje Airtel Money wohereza ugabanyirizwa agera kuri 50%. Iyo si ya mbere, ubikuje kuri Airtel Money ugabanyirizwa kugera kuri 20%, ugereranyije n'abandi. Iyo si ya kabiri, kwishyura fagitire y'amazi kuri Airtel Money n'ubuntu. Iyo si ya gatatu se, uguze umuriro w'amashanyarazi kuri Airtel Money usubizwa angana na 1%. Iyo ni ya kangahe? Si ya kane. Impamvu ya gatanu sasa, usubizwa angana na 5%, buri uko uguze amayinite kuri Airtel Money. Ubwo se wazumbwira iki? Kanda akanyenyeri 500 urwego uryoherwe no gukoresha Airtel Money ku biciro byo hasi cyane. Ni Airtel mu kazi kose. Reka tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye za Radio 1, tubaha ikaze mu kiganiro cyacu cyitwa One Sport Show kibageraho buri munsi nta munsi wo gupfa ubusa, nta munsi wo gutakaza. Niyo mpamvu tuba turi ahangaha, turi ku itariki 29, turimo turagana ku musozo w'umwaka wa 2020, umwaka mwa rose, umwaka mwatekereje, umwaka mwifuje kuva kera ariko hari kuwugeramo byaje ku ikibazo gikomeye cyane. Gusa twishimira kandi tugakomeza kunogerwa no kuba tukiriho, dushima yaduhanze. Iyi bayita Radio 1 ivuga ku murongo wa 91 n'igice kimwe, niyo uhaye amatwi yawe muri aka kanya. Ndagusaba ko wayumva kugera ubuziraherezo, ariko twe turaba turi muri izi studio kugera ku isaha y'8, aho tuza kuba tubabwira amakuru y'imikino mu kiganiro cyitwa One Sport Show. Tugiye kuba dutangira mu kanya gato ya kari imbere mu makuru yacu uyu munsi. Turaganira kuri byinshi bigiye bitandukanye birimo kuba ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ikomeje imyitozo. Gusa kubw'amahirwe kera kabaye habonetse confirmation yemeza ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda ifite umukino wa gicuti. Ni umukino wa gicuti igomba gukina n'ikipe y'igihugu ya Namibia ku itariki 5, ni ukuvuga mu minsi 6 iri imbere. Umukino ukuzabera kuri Stade National Amahoro i Remera ku isaha y'12 z'umugoroba, cyane ko imikino myinshi y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda izajya iba mu ijoro no mu gihugu cya Kameruni. Bityo rero bapanze ko umukino waba mu masaha yo ku mugoroba. Usibye iyo kipe y'igihugu ariko turazi kugaruka ku yandi makuru y'imavugwa n'imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ku munsi w'ejo twabigarutse ko myugariro umwe mu beza kurusha abandi mu myaka nka 15 ishize u Rwanda rwagize kuri nimero 2 cyangwa se myugariro ku ruhande rw'iburyo, Michel Rusheshangoga yafashe umwanzuro wo guhagarika umupira w'amaguru mu buryo butunguranye kandi afite imyaka 26. Gusa bagenzi be bamusezeye maze bagira ubutumwa bamugenera witwa Ndayishimiye Eric bakunda kwita Bakame. Aratungurana aravuga ati, nyamara wa muntu we, ubwo ugiye muri Amerika ugiye wibuka kunyorereza agacupa ngasome? Ati, ni ikintu cyonyine nagusaba, ni ukujya unyibuka ko twasangiye agacupa i Kigali, ukajya wibuka ko noneho naho wagiye twagasangira ukanyoherereza. Turazi kugaruka ku byo bagenzi be batangaje muri AS Kigali, ariko ibyo byatugejeje ku ngingo y'umunsi. Uyu munsi turi buze kuba tugenda tugarukaho ni ingingo yo kwibaza ese ko abakinnyi 21 bari muri Mexique mu 2011 mu gikombe cy'isi cyabereyeyo cy'abatarengeje imyaka 17 u Rwanda rwitabiriye. Ubu ngubu 10 muri bo, ni ukuvuga kimwe cya kabiri cyabo, bamaze guhagarika umupira kandi bose nta urengeje imyaka 26. Ibintu birimo birapfira he? Ikibazo gikomeye kiragira kiti, ese ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda iherutse gukina imikino ibiri ya Cap Vert, umwe wabereye Praia undi ukabera i Kigali, ariyo mikino yabaye mu kwezi gushize, nta mukinnyi n'umwe wari uri muri Mexique wari uri muri ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu gihe cyo
nana development ikomeye tugira ngo tuvuge ngo haremwe abakinyi benshi nyuma yaho a iyo generation iyo golden generation yashowe humurengera w'amafaranga irimiragana he bimosto tubafitiye umutumirwa uri buze kudufasha kubisesengura numwe muri abo bakinyi twa Robert Ndatimana araze kuba ari muri izi studio aradufasha kumva uburyo ibintu byose byagenze ari nako kandi tubararikira kuza kumva ikiganiro cya witwa Aloyz Kanamugire numu yari director w'umushinga wa Under 17 yaje kujya mu gikombe cy'isi ibyo byose turaza kuba turi kumwe namwe gatano kuri gatano amakuru yo mu Rwanda ni menshi tubafitiye turaza guca mu equipe yanyu ariko turaza guca no muri Afrika by'umwihariko mu gihugu cya Tanzania amakuru akomeje kugenda havugwa ni menshi abimo kugenda ahavugwa arimo kuba Nizigimana Karim bakunda kwita Makenzi bitarenze uyu munsi ashobora kuza gusinyira ikipe yitwa Ihefu ni ikipe yazamutse mu kiciro cya mbere mu gihugu cya Tanzania turasi kugaruka no kuyandi makuru agenda avugwa hariya muri iki gihugu kibumbikiye abanyarwanda benshi mu mupira w'amaguru wabo amakuru muri Afrika no kumugabane burayi turasi kuyacamo kumugabane burayi ku munsi wese twabigarutse uko Cristiano Ronaldo yahembwe nk'umukinnyi w'ikinyejana no kuvuga kuva 2021 kugera aya magingo ko ari we mukinnyi mwiza kurusha abandi wabaye mu mupira w'amaguru w'isi atsinze ba Lionel Messi ba Mohamed Salah abitwa ba Pirlo abitwa ba Zidane Ronaldo ni benshi bari babaye nominated ariko biza kurangira abatsinze bose umwe nyuma yundi none uyu munsi turaza kumva icyo yatangaje nyuma yo gutorerwa uyu mwanya gusa icyamubabaje nuko ubu arimo avuga ibyo bintu byose arimo akina nta bafana kuko ngo yikundira umufana haba umufana n'umubuinga byose ababishaka asaba ko inzego bireba bakorohereza abafana bagatangira kongera gusubira ku kibuga turaza kubigarukaho mu gihe Chelsea Football Club yo yongeye gutsikira abantu bakibazatse ikibazo ni Frank James Lampard cyangwa ikibazo ni ikipe itarahuza ese izahuza ryari niba tugeze kuri jurune ya 10 na batarafatisha amanota 6 ngo barayarushwa ni ikipe ya Liverpool muri Arsenal ndakubwiye ko Gabriel Magalhaes umwe mu badefenseri bajyaga bayifasha ubu ngubo yarwaye COVID-19 ataza kwemererwa kugera ku mukino ikipe ya Arsenal ize gukina na Brighton Albion Hove munsi ku isaha y'isayine z'ijoro ni mu gihe iyo ndwara icyo cyorezo cya COVID cyaraye kinasubitse umukino wagombaga guhuza Manchester City na ngenzi yayo yo muri Premier League kanya gatoya turazi ku buryo burambuye gusa aya makuru turayatondeka ntimugiraho mujye ntimuyuze kugotwa niyo terme niyo ni mvugo y'abajwe nivuga ati ntimugotwe mukanya turazi ku buryo burambuye nyuma yo kwamamaza abatandukanye badutumye barimo Airtel barimo Gasogi United barimo Canal Plus barimo Movana barimo Ever Plus barimo nabandi benshi tutarondoye mukanya ni ku buryo burambuye Whatever happens in sports. Sports. Look at throwing toward the end zone. The best in talking sports. Hear it first on Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Ah, Seagram's Imperial Blue. Itewe ishema no kumfatanyabikorwa wa Gasogi United Football Club. Ni mureke dufane ikipe yacu. Turyoherwa na Seagram's Imperial Blue, Superior Grain Whiskey. Imperial Blue. Iryoshye bihebuje. Madamu! Bino ni sawa. Hehe ni ndwara z'ubuheri imyate bwa bwana bwa rwaraga bushishikara ushime buhekenya amenyo butarana yamera hehe je ubu muvana ni umutuzo ku muryango wacu muvana vuga uti muvana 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 aya mavuta yo kwisiga ya Movana ni meza ku muryango wose Movana baby jelly iraboneka mu Rwanda hose kandi kugiciro udashobora gusanga ahandi aya mavuta ni meza pe arinda uruhu indwara zose utegereje iki kugira ngo utahane Movana ibyishimo bitaye mu muryango wawe kubifuza kurangura mushobora guhamagara kuri 0788 58 82 22 cyangwa 0782 51 11 48 none sindahira kuki
Prime Cement yaratudabagije yatuzaniye sima nyarwanda iturukano hafi Musanze itagibura ku isoko sima yacu yubaka ibyacu mvuga iki ndakiki noneho yanaduha nanuriye ibiciro ubu mufuka wa sima ya 32 n'ibice bitanu na waguraga 1905 ubu ni 1808 naho yasima nziza yubaka inganda n'amateme ya 42 n'ibice bitanu na yavuye ku giciro cy'1105 igera ku 1010 ntucikwe ihute wihahire stock itarashira sima ya Prime Cement wayisanga Jiguose. Prime Cement, stronger together. Uyu mwaka mureke ibyishimo tubigire intego ariko kugira ngo nawe ibyishimo bigire mu ruhare yes dushigikire ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya wemeze ahasigaye ushyiramo inkunga yawe uko byifuza ushyiramo umubare wawe w'ibanga ibyishimo tubigire intego Bon, kubijyanye na Noheli, mwe muzite ku mitako myiza yo mu nzu n'ibyo mu gikoni. None nge muri kibyiye, nzaba nkurikirana ibyo batumirwa ari bo la Reine de Neige, la Famille Adams, Dr. Dolito, abakinnyi bose ba foot ndetse n'ababyinnyi bose ba Tres Christmas. Ah bon? Nuko rwose. Na byiza bihebuje nko kwiziza Noheli wifitiye abonnement ya Canal Plus. Noneho rero mureke twizize Noheli itasanzwe twese turi hamwe twizihirwa na decoder HD ku 1010 gusa. Ikindi kandi ukuguza abonnement urahabwa iminsi 15 y'ubuntu ureba chaîne zose. Kumenya ibiciro cyangwa kugura abonnement gena umucuruzi wemewe wa Canal Plus. Nanjye nuko byari bimeze kugona umufuke ariko ahamenye inzoga yitwa Imperial Blue ibyo byose byarashize mujye mukora recherche nibyo nimukora recherche muraza gusanga rikeri ryoshye bihebuje kandi iri ku giciro kinogeye buri wese bitewe n'urwego arimo ari Imperial Blue Nitera hangover na mufuke Imperial Blue iri mu bigero bitandukanye mililitiro 750 na mililitiro 180 Seagram's Imperial Blue muyizanwa na Tianis kandi naboneka mu Rwanda hose kubifuza kurangura mwarangura kwa Ejeni mu isoko rya Nyarugenge cyangwa mukamuhamagara kuri telefone 0781 61 26 84 Oye mukozi none yatetse iki? Mbeke byo kurya ngo birahumura. Niko kado. None wabigenje gute? Nukuri kw'Imana boss. Ibanga ntarindi. Ni kirungo taya gisigaye kiva mu buhinde. Kado. Uzi ubwenge pe. Ubu nta nubwo ukiri umukozi. Ubu uri umuvandimwe mu bavandimwe. N'umushahara wawe nkukubyako nkukubye kane. Ibanga ryinjye ryoshye ntarindi ni ikirungo tayari ikirungo tayari gituma ibyo kurya biryoha bigahumura neza kirimo n'imyunyungugu nkenerwa ikirungo tayari ubu kiraboneka mu Rwanda hose kubifuza kurangura mushobora kurangura kwa Eugene muri quartier Mateus ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 087 86 86 62 16 ikirungo tayari gisigaye kiva mu Buhinde n'uburyohe gusa gusa Inshubera mbega umwana unezerewe nukuri araseka ukabona arishimye nibyo koko imvano y'ibyishimo ku mwana ni pamperisi ya Everplus Everplus ni pamperisi ikoranye ubuhanga bugezweho itinda kuzura ntitwika umwana amayasha kandi iri ku giciro cyiza iri mu bigero bitandukanye guhera ku mwana ukivuka kugeza ku mwana ufite ibiro 18 pamperisi ya Everplus iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro cyiza mubyeyi bungabunga amagara y'umwana wawe umwambika pamperisi itazamutwika amayasha ya Everplus
muyizanirwa na TNT Trading. Ku bindi bisobanuro hamagara 0785 55 98 11. Whatever happens in sports. Sports. Look at them throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Rika uraho. Uraho neza Ruben ngabo. Meze fresh. Ndashimira Imana umwana wa mama. Womeze ute? Daho. Urashima. Ndashima rwose. Sinshonje. Umeze neza. Eh, iyo umuntu adashonje abakwiriye kuvuga ati Imana ishimwe. Kuko nta kintu kiryana nk'inzara. Basic needs zise. Byumwerekoza aha muri Afrika. Zose zikubiraho neza. Basic needs si kwisi yose. Ni universal. Hari ibyo twebwe muri Afrika usanga waburuka vuga yuko nta kibazo. Ni food, ni shelter, na clothes. Ni ibyo kurya, aho kurara, ni ibyo kwambara. Hari ikindi su. Ubwo birasa. Kwisi yose. Ezu arahandi bakine. Abazungu bose nta tundi tuntu bongeyemo muri ibi. Garagara. Bose maze arabazungu n'urona shelter ahubwo usanga bitarimo. Murara nko mu modoka. Gusanga ni umukapo. Ese shelter buriya ni inzu yawe cyangwa ni nigiye waba uyikodesha? Niyo waba uyikodesha. Niyo uyikodesha ariko ufite ubushobozi bwo kugira aho uryama wege ku musaya. Iyo ufite icyo urya, icyo wambara, naho urara. Ryama. Ibyo byose urabyujuje. Nibyo ntari bi. Nge rero nta kibazo. None se ikintu kijyanye no kwivuza. Secondary needs rero. Aho ngaho ni muri second needs noneho. Aho ngaho niho utangira kuzanamo ibyo kwivuza no kwiga. Mibonano mpuzabitsina ibintu nk'ibyo ngibyo bitangira ku mwango ushonje ako nakoze kajya ka birimo mu bintu by'ingenzi urumva uramutse ushonje izo ari ibintu uvuga bikantiriswa ari none se si icyo bari bugetaruke. Okay na muntu ushonje utekereza ibyo bintu nibibaho na muntu ushonje utekereza kwiga nta muntu ushonje utekereza kwivuza nibishoboka ikintu cy'ambere cyiza nibyo ngibyo ibyo bitatu aho kuryama icyo kwambara uramutse wambaye ubusa ntabwo watekereza kujya kwivuza ahubwo abantu banakubonye bashobora kugira ngo ufite ikibazo mu mutwe barumva ibyo ni ibintu by'ingenzi cyane ibyo rero iyo bihari turashima Imana ndashima nibyo rwose ariko hari icyo natojwe abarimo no gusabira batabifite kuko burya kuba ubifite ntibihagije ubundi barakubwira ngo iyo usenga ujye unakomoza ku bandi burya kwebwe banavuga ngo abantu bakunda Imana kandi bayikorera. Ngo Imana ivubira imvura ababi nabeza ariko cyane cyane abayikunda kandi bayikorera. Eyana kabisa. Ubwo gyemeze neza wowe nta kibazo. Uri tayari gutanga amagambo kugera ku isaha y'8:00. Ndaje rwose nkora ubucuruzi bwayo ariko ubucuruzi butari amagambo adafite ingingo. Ahubwo amagambo atondetse mu buryo bwatekerejweho kugira ngo anogere utwumva aryoherwe nayo aze no kumva abadutumye ibyo badutumye nabyo agenda bihaye ndaje rero ncuruza ayo magambo nyacuruzanye n'abafatanya bikorwa bacu turi kumwe na Airtel kwikubitiro ni abagabo bafite ubushobozi ubushake n'umuravo kugira ngo baduhe serivisi nziza mu bijyanye n'itumanaho harimo kuduha serivisi zo guhamagara harimo serivisi zo kohereza ubutumwa bugufi ndetse na services za internet byose ku giciro gito kandi kungano yagutse by'umwihariko iyo bita byose pack murayizi niyo ngiyo none ibumba ati ibyo byose no kuvuga ngo iyo ukanza akanyenyeri rimwe umuna iyo ukanza akanyenyeri rimwe ni ugukanda akanyenyeri kabiri gatanu urwego ugakurikiza amabwiriza aho ngaho niho ubona za byose pack ubona za isanzure
ukabona n'izindi nyinshi ariko iyo kanza kanyenyeri rimwe 82 urwego ubugiye muri Airtel Money noneho aho ushobora gukora money transaction ugakoherereza umuntu amafaranga uko yakeneye ugahemba abakozi ugakora services zose ukeneye nkenerwa ukoresheje Airtel Money dutu turi kandi na Canal Plus. Canal Plus ni ikigo kitangaza ni ikigo kitugezaho televiziyo zose hafi ya zose zikomeye kandi ziryohereza ubu abantu buzima by'umwihariko abantu bakunda filme abantu bakunda imikino abantu bakunda ibiganiro cyo bita TV shows n'amakuru byose kuri Canal Plus biba bihari. Canal Plus irakubwira iti buri kintu cyose wakwifuza gipfa kuba kiba televiziyo cyangwa kinyura ku ri televiziyo uragisangaho iyo baguhaye abonnement naga ngo ubufite full package na kintu na kimwe wabura guhera ku mwana mutoya kuzamura kugera ku muntu ushesha kanguhe ubasha kubona ibikunezeza nk'ubu hari ama champion agera kuri 7 ya champion w'Ubwongereza hari champion w'Ubufaransa hari champion ya Espagne hari y'Ubutaliyani hari champion w'Uburigi hari champion ya Turikiya hari ni ya Ecosse izo ni champion azirindwe ureba uko bishatse ukongeraho ukongeraho imikino ya Afrika imikino mpuzamahanga none y'Uburayi Champions League na Europa League baba nafitiye ero nayiza cha kuri Canal Plus ariko kongeraho yuko ni imikino ya Champions League ya Afrika nayo hari itoranwa cyane ikomeye abantu bakayishishwa kuri Canal Plus cyane cyane ibihari nimwibagirwa rero yuko ni indi mikino turetse umupira w'amaguru ibihari indi mikino nka za tennis za golf NBA basket ubwo ngubwo abantu barayumva muri Amerika ibyo byose biba bihari tutibagiye rero amafilime y'amoko yose amafilime meza cyane bakwifuza kureba uyasanga kuri Canal televiziyo zose zo mu Rwanda zikomakomeye tayari ziriho no kuvuga ngo ushaka kureba amakuru ya TV1 ushaka kureba rirarashe ibyo ngibyo ubufite uburyo ubireba neza cyane kuri Canal n'andi ma televiziyo atandukanye mu Rwanda ndetse no mu karere nta kintu na kimwe wakwifuza kuba gicishwa kuri televiziyo ni hariya kuri Canal na kindi ushatse ibindi bisobanuro hamagara 11 11 ariko nanone twa turi kumwe n'abandi bafatanye ibikorwa batandukanye barimo Gasogi United ni ikipe y'umupira w'amaguru ni ikipe ushobora kumva ni izina rito mu mateka kuko ntabwo imaze imyaka myinshi ariko ibikorwa birivugira Gasogi United ni ikipe imaze imyaka ibiri mu kiciro cya mbere uyu numwaka wayo wa kabiri akaba ari ikipe yazanye challenge izina ryayo rimaze gukura hari ikiganiro nahoze ndeba mushuti wanjye Rocky yahoze akora arimo aravuga ati ibi bintu byo gutwika na muntu utakibikora ati na Kenny sasiga yatwika ati n'ubunje sinkunda imipira atari kuri ya mugabo yatumye menya Gasogi ati sinza abakinnyi bayo sinkunda n'umupira atari ko ndayizi Gasogi urumva yohana ati biriya rero ni byiza cyane bivuga ngo Gasogi yaraje wa mugani dukoresha terme y'urubyiruko iratwika ariko itwika bitari iby'amagambo masa itwika no mu bikorwa itwika ishobora kuba yaza ikagura abakinnyi ba miliyoni 80 nta muntu ibereye mu mwenda na muntu bashwana izana bafatanya bikorwa izana challenge nshya makipe makuru atangira kwikandagira za Rayo baranganya za Kiyovu baranganyira na zitsinda mu yindi mikino mu mwaka wabanje COVID itari yaza ni kipe yaje igaragaza yuko abanyarwanda bashobora kubona ikipe noneho shobora gucharinginga ape igacharinginga Rayo abantu bakavuga yuko izo kipe zishobora no kwifuza umukinnyi mwiza nka Bertrand ariko ntizimubone ariko asinyiye Gasogi United kamutwa rero niba wifuza kwifatanya niyo kipe irimo irakura umunsi ku munsi birakoroheye cyane kuko intego niyo byishimo nta na rimwe bazigera batejuka kuri iyo siloga yabo fata telefone yawe hanyuma twigendere muri ubu buryo ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 5 5 6 7 ukanda urwego baragusaba gushyiramo amafaranga ushyiremo ayo wumva kabisa wafashisha icyukunda cyangwa cyushyigikiye kikuvuye ku mutima nurangiza baragusaba umubare wawe wibanga wa mobile money ubushyiremo tayari urabuteye inkunga ikipe ya Gasogi United urabufashije gahunda nziza yo kuzahura umupira w'amaguru hano mu gihugu cy'u Rwanda intego nibyi intego muri Gasogi n'ibyishimo ibyishimo abanyarwanda ariko nanone Regan uracyari mu myaka mito ya uracyari mu myaka yo gukeneye amakuru ngiye kuguha yego uramutse ufite gahunda cyangwa ubirimo urimo uyu muri affaire yo kubaka kubaka inzu yego nta mpamvu yo guhendwa cyangwa ngo ugure iby'abanyamahanga kandi hari sima nzizi ikorerwa mu Rwanda yitwa prime cement urumva hari abantu bagura ibihendutse
nyuma ya mezi atandatu ugasanga inzu yatangiye gusatagurika. Hari abantu bagura ibihenze ugasanga rimwe na rimwe inzu kuyirangiza birabananiye. Ariko hari uburyo wahuza ibyo byombi igiciro kitagoranye ariko nanone na kalite ya sima ugasanga ni full ni prime cement. Iyi umufuka waguraga ibihumbi 9500 twa bihananuye ibiciro ubu ni 8800. Mugihe umufuka waguraga ibihumbi 10500 ubu ari ibihumbi 10 byonyine. Ni muri promotion z'iminsi mikuru. Ntugira hujya rero gana prime cement strong and together. Turaba turi kumwe nawe ubundi twubake inzu yawe kandi irame irambe ikomere. Reka makuru yacu tuyatangirire muri champion y'icyiciro cy'ambere mu gihugu cy'Ubwongereza yakomezaga ku mugoroba wo ku munsi weje imikino myinshi mu mwayikurikiranye. Ntabwo tuba turi buge mu madetaye menshi. Ikipe ya Leicester City yanganyije kimwe kuri kimwe na Crystal Palace. Igitego cya Leicester City cyatsinzwe n'umugabo witwa Harvey Barnes. Uyu nguyu ntiyatsinze no muri weekend ra? Yatsinze na mani igitego. Uyu mwana yitwa Harvey Barnes ari kugenda azamura urwego. Ni umusore mutoya w'Umwongereza w'imyaka 23. Afite challenge wenda yo kuba hari abandi basore batoya b'abahanga nabo bazamutse barimo nka ba Rashford bamaze igihe bari mu ikipe y'igihugu ba Raheem Sterling kongeraho abitwa ba Sancho bajemo vuba kongeraho abasore bitwa ba Mason Greenwood ba Bukayo Saka nawo ukinishwa mu b'imbere kongeraho uyu musore Phil Foden nawo ushobora gukina ku ruhande cyangwa se nk'inyuma w'umwataka. Bafite abasore na ba Mason Mount ni benshi. Bafite abasore benshi bato b'abahanga wenda bituma atari yabona umwanya wo guhamagara mu ikipe nkuru y'Ubwongereza. Ariko uburyo arimo arakomanga ni umukinnyi mwiza mu by'ukuri ku buryo bitanga icyizere yuko hari igihe wenda mu bihe biri imbere ashobora kuzifashishwa mu gihugu cy'Ubwongereza. Uyu muhungu yazaga yishyura igitego cya Wilfried Zaha mu gihe ikipe ya Everton umukino wayo wagomba kwihuza na Manchester City wasubitswe kubera COVID-19 aho Manchester City bamwe mu bakinnyi bayo bayigaragaweho maze umukino urasubikwa bitandukanye no muri Afurika ikipe yidakinnye umukino kubera COVID irebye nabi bayitera mpaga. Ariko aho bita Stamford Bridge kuri cya kiraro cy'i Londres ntabwo byari byiza kuri Frank James Lampard. Yanganyije kimwe kuri kimwe na Aston Villa ku minota 34 Olivier Giroud yatsindaga igitego maze Anwar El Ghazi aza gutsindira ikipe ya Aston Villa igitego cyo kwishyura ku minota 50. Chelsea kora impinduka zitandukanye ishaka igitego cy'insinzi kirabura Chelsea. Hari Lampard arimo aratungwa gatoki. Lampard ari mu bihe bibi. Ari mu bihe bibi ntekereza yuko akwiye gutangira gushaka ibisubizo byihuse. Mu mikino itandatu iheruka Chelsea yatsinzemo imikino ibiri inganyamo umwe itsindwa itatu. Yashoboye gukipinga clean sheet imwe mu mikino itandatu iheruka. Iyi ni ikipe ku manota 18 yashobokaga ikuyemo amanota arindwi gusa. Nta nubwo harimo na kimwe cya kabiri cyashoboka. Ibi birakwereka uburyo Chelsea ari ikipe iri kugenda ita kare intego zo kuba yahatanira igikombe kandi ishoramari ryakozwe muri ino kipe cyangwa se abakinnyi yongerewemo baratangaga icyizere ko iyi ari ikipe ije byibura guhatana. Yes, ntiyabura bavuga bati byibura ni umwaka wa mbere aguriwe abakinnyi bakomeye wenda abantu bamwihanganira bakamuhereza indi sezo. Ariko nubwo bakamuhaye indi sezo byibura n'iyi hari uburyo yakayitwayemo neza bitanga icyizere ku mwaka utaha. Yegereye cyane za kipe zimaze imyaka nk'itatu ine zikomeye akazegera cyane mu kinyuranyo cy'amanota ku buryo uvuga uti niba akoze gutya akibona abantu bakinnyi umwaka wa kabiri azarushaho bizagenda neza ku buryo abantu bamutegereza ku gikombe. Ariko arimo aragenda atengwa cyane anganya atsindwa kandi n'amakipe mato. Icyo nacyo ni ikindi kintu gikomeye. Mu mikino itandatu Frank James Lampard atsinze umwe itandatu iheruka bari mu bihe bibi. Atsinze ibiri yatsinze ibiri anganya umwe atsindwa itatu ahubwo bivuga ngo yakipinze amahugu clean sheet imwe kwa kundi uvuga ngo sininjijwe igitego ni muri match imwe yonyine byabaye yatsinze kimwe ku busa. Navuga yuko James Frank Lampard araza gusabwa byanga bikunda nkuko nimugoro yabigerageje gusa no kubita akanyafa abakinnyi be. Hari abakinnyi benshi babanzaga mu yari yabanje hanze abakinnyi nka ba Timo Werner bari amaze iminsi bahusha ibitego abakinnyi batandukanye nka ba Thiago Silva na ba Kazuma yabashyize hanze. Ubona yuko hari ibyemezo atangiye gufata wenda bishaka kwereka abakinnyi ko hari uburyo atishimiye uburyo bari kwitwara. Kuri journée ya 10 na kanga ukaba ugihindura ikipe aba centre back bombi ukabavaniramo rimwe. Ntekereza yuko ari kuba yari ari frustré cyangwa se yari babajwe cyane n'uburyo bari amaze iminsi bitwara binjijwe ibitego byinshi. Aravuga ati mwadohotse kuko iyo defense n'ubundi yari yamukeneye match hafi umunani zibanza ikipingamo clean sheet hafi eshanu niba atari esheshatu.
byagaragazaga urwego rw'uko bari amazi kuba defense iri sude ishyize hamwe yumvikana abantu bari batangiye no kwikanga Chelsea bavuga ati ikipe nyamara iri ku gikombe ariko uburyo ihurudutse muri ino mikino itandatu iheruka biragaragaza urwego rw'uko Lampard nawe ari umuntu wo gutangira gutekerezwa gusa navuga ni biracyari kare ashomwenda guhindura intego z'igikombe ariko za Big Four zo nekereza yuko Lampard akwiye kuzikiramo imbaraga nge nimugoroba nawuze mbwira ugimana nti ibintu bibiri Lampard ubu ngubu akwiye kuramira cyane kurusha ibindi nabo n'igikombe byanze ntahirahira ava mu makipani kuko icyo kintu cyo umuhirwe yuko Abramovich harimo ibintu atajya yihanganira ashobora no guhita mwirukana atamusubije muri Champions League ashobora no kumwirukana icyo ngicyo yirinde agombye umukire amafaranga yo kutitabira Champions League ubwabyo ni igihombo kongeraho no kuba bahita bahanwa n'abafatanyabikorwa babo bakabagabanyiriza amafaranga babahaga ko bavuga ati natwe visibility yacu yagabanutse oya Chelsea naga ari ikipe ibyo rero Chelsea ibyirinde reka nkubwire urebye Man City ukareba Liverpool ukareba Man U izi ni ikipe ukurikije ukuntu Man iri kwitwara Big Four keretse bihindutse nk'uko bihindukanye Chelsea Man isa n'irimo so Tottenham na Chelsea rero nizo ziri kudohoka imishaka gusiga kuki taba Chelsea kuri uyu munsi mikino irakomeza Brighton Albion Hove na Arsenal barakina badafite Gabriel Magalhaes warwaye COVID-19 Burnley irakina Sheffield Southampton irakina West Ham West Bromwich Albion irakina Leeds Manchester United irakina match nziza n'ikipe ya Wolverhampton Wanderers kabera reka tubanze tuguhe ikaze mu kiganiro cyacu uyu munsi araka match ko kurebwa Manny Wolves umutoza witwa Ole Gunnar Solskjaer ugunyuza magatsikira mu buryo butunguranye ahangaye abakoze agashya OT adatsinze uhereye ku mukino wa Leicester City uheruka murakoze ariko mbere na mbere ndabasoje nabwo yatakaje bisa nk'ibigoyi yanitsinze igitego ariko ikipe nayo yamushyizeho pressure Leicester City ndavuga imishyira ariko match ya Leicester gye nabonaga United yifite mu biganza ariko nyine twanze beravuze ati ibyo bintu ntago twabikomeza gutyo bibaho rero ariko kugira ngo umudefenseri yitsinde nuko yabagusatiriye ntabwo ari ikintu cyatari rero uyu munsi se wane bisaka yabaye kimwuka byaramwe ko nabonye bakinishe ba Lindelof muri bisaka yarafite makano kimvune kubona umukinnyi ureshya kuriya kuri kabiri yaya yirukanga nk'uhetse urugo uravuga nde Victor Nilsson Lindelof ariko bakina kiguneze n'ubundi ko nawe nta santre abatera ariko Lindelof we akageramo akantu ko kutihuta kuko aritonda cyane we natwa tuntu tw'amatakire twatunato natwa dutakire twatunato twa Bisaka yura si umuntu araba yagarutse kugira ngo tumenye uko bipanze aha ni hatari turaza kureba ariko igihari cyo nuko kuri uwo mukino ruvuze ati yagiye bitungurana ikipe ya Manchester United musanzu uri kuvuga ko ikipe ya Chelsea na Tottenham ziri gucishamo zikadohoka byato na hato kuburyo Big Four bishobora kutoroha ariko na Manchester United ntago ahita uvuga ko ihagaze neza cyane jana ku ijana ariko ugendeye ku mikino uhereye ko yatsinzwe n'ikipe ya Arsenal nyuma yaho yitwaye neza uretse uyanganyijeje ubundi n'ikipe ya Leicester City uyu munsi none iri mu rugo kandi burya amanota menshi Manchester United yagiye kura hanze yo mu rugo uyu munsi rabiri mu rugo ikintu umuntu atahita yizeza cyane ko mu Bwongereza ntago ava ngo ikipe iratsinda mu rugo nta kintu bikivuze nta kintu bikivuze ariko Manchester United imikino myinshi yo hanze niyo yagiye ibona umuntu utakurushiyo yakiriye mu rugo so bityo bivuze rero nuko no mukino zo kubakomeye no mukino mwiza sa neza ijoro numba mugane wawe naka match keza ko kureba match keza ko kureba hano ni nako turi bukore right turazikora zombi hari match iri mu mbere ya Arsenal na Brighton nivamo turakoreya Man U na Wolves match komeye zombi turazikora ahubwo ikintu gihari Rashford arashidikanwaho ashobora gukina cyangwa nta kintu ntago aya bashyiremo Cavani ariko ugiye nibaza ko Cavani atabanzamo Edson Cavani se nuko ko buriya bona ari ikimashini keretse wenda avuze ati Martial mugarure ku ruhande nk'uyu munsi niko bakabaye bahita babikora Martial agatajya gukina kwa Rashford mu gihe Rashford yabura nibyo Martial ahita afata urwo ruhande birumvikana ariko wenda nekereza yuko nawe ubapanze biragoye yuko Cavani na Martial bagira muri bench. Nge nashyiramo yuko Cavani, Martial nkamushyira kuri bench. Martial akajya bench. Hey, Cavani ashyira file. Niyo se ikintu babashaka ari uguteramo. Reka nitwe no kubitinda. Reka twe no kubitinda. Ufite umukozi Rashford. Kandi ariwe ukeneye none none ufinish. Wa unduguma aho ngaho. Oya, ugushidikanye uyu munsi byo birumvikana. Eh ariko ndavuga no mu yindi mikino. Ubukeneye none wa undiri buze afinishing. Cavani ariko ari kugenda azagake Cavani yatangiye avuga yuko atari yagira fitness yaje kuko yaramaze igihe adakora aza no kugira atya aranabiprova koko igihe yarasabye kingana n'ukwezi kugira ngo wongere agarure imbaraga z'umubiri byarakunze aho yagarukiye wa mugani arakira mu izamu Martial suka atabona amakazi Martial arahusha arahusha pe arahusha na Cavani ariko guhusha nawe nibye na wajya guhusha ariko Cavani ariko Cavani wenda ariko ashobora guhusha yatsinze nekereza ko Ole arabikorera ko Cavani ni umukinnyi maze cyangwa zabagobeke mu myaka hari ama match y'ingenzi oya cyangwa zajya tubona Cavani cyangwa zafate risque kuri ama match mato ajye bakubita 442
Fofo tu nyine nabyo nyine ndashaka amacyaraka ku rwanda hari cyazajya biko ariko ikintu gihari aba bakenyi bakuru babahanga bakunze kuba beza muri za match zisaba experience muri match binini ku murizo wa sezo gwera nko mu kwa gatatu kuzamara kugera mu kwa gatatu aho biba bikaze ari ya mama 15 ya nyuma adesida mwamaze kwisobanukirwa Eden Big Four Eden igikombe turiho Eden ni wenda twabivuyemo byose tugomba gushaka igikombe dutwara wenda nka Europa kuko bayirimo hari ahantu nka Edson Cavani iyo amukipinze akaba afite yo freshness ameze neza agifite imbaraga atararushye hari gihe atangira kuzageza akadesida ama match yanani yabana akayobora ikipe ngibyo rero ibya Premier League ibindi byinshi reka tuzabigarukeho nyuma ubwo ni ku munsi wejo nyine utugende ku mikino zabaye uyu munsi saa 12 zuzuye ku munsi wo ku cyumweru nibwo twabonye ibirori byabereye muri Qatar aho Cristiano Ronaldo yahembwe ku munsi wejo twanabigarutseho ku buryo burambuye ibitekerezo byacu bwite kuri ingingo twabiboneye umwanya uhagije ariko ubu ngubu cyo kwibaza kindi gihari ni Cristiano Ronaldo nyuma yo guhembwa yo guhabwa kiriya gihembo aravuga iki kuri current situation nibyo imyaka 15 irashize ari kugasongera kuko iyo mvuze 15 ugomba ni kubara nko kuva 2005 kuzamura aho ari mu bakinnyi beza bagaragara mu isi by'umwihariko ariko imyaka nka 12 muri yo akaba yarayimaze ari muri babiri ba mbere cyangwa batatu ba mbere ku isi beza muri iyo myaka ugasanga arimo nk'irindwi cyangwa itandatu none yabaga ari we wenyine ari we wa mbere ku isi beza Cristiano Ronaldo ikintu cya mbere ngo kimubaje ni COVID-19 reka mwumve ibyo yatangarije abari bitabiriye uwo muhango wabereye muri ntabwo ari Doha ntabwo ari muri Qatar ahubwo ni Dubai muri Leta Zunze Ubumwe za Barabu Whatever happens in sports. Look at them throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first on Radio 1. Radio 1, 91.1 FM. To play in a stadium empty, it's boring, in my opinion. Gukinira mu kibuga kitarimo abantu birarambirana ku giti cyanjye. Twe nk'abakinnyi tuzubahiriza amabwiriza kuko ubuzima ari ikintu cy'ibanze. Ariko ntabwo mbikunda pe, mbabwije ukuri. Ndabikora kubera ko nkunda umupira w'amaguru. Nkinira umuryango wanjye, abana, inshuti n'abafana, ariko buriya ntabwo mbikunda pe, mbabwije ukuri. Nkunda kumva abantu bavuga Cristiano ufashe umupira, n'abandi bavuga ngo bu, ndabikunda cyane, binyongera imbaraga. Dude, Cristiano, boo, so I'm motivated with that. And I hope 21 they can change that rules. Nizera ko mwaka w'2021 bazahindura ayo mabwiriza, tukabona stade zuzuye abafana. Kuko nubundi ibyishimo bitagira abafana ntacyo bivuze. Because the patience without fans is nothing. To be here in a gala with this amazing player. Kuba ndi hano muri ibi birori nicaranye n'abakinnyi bakomeye ni iby'agaciro. Kuba turi kumwe na Casillas twaherukanaga kera, twanatsindiye byinshi ni byiza. Lewandowski yakoze akazi gakomeye, yatsinze ibitego byinshi anatwara ibikombe byinshi. Gerard Pique we twakinanye muri Manchester United kandi twagiranye ibihe byiza. Ubwo yajyaga muri Barcelona twarahanganye cyane mu mikino ya Real Madrid na Barcelona. Ariko ibyo bintu biba mu kazi. Gusa uyu munsi turacyafitanye umubano mwiza cyane. Kugeza ubu rero ndakishimira gukina umupira w'amaguru. Yanati jewe nkunda abantu bamfana ariko abampa bu nkabakunda kurushaho no kwa mubanyongerera imbaraga zo gukora kurushaho jewe mba nshaka ko muri stade bari mu mufana ati hari igihugu kimwe yakivuza ubanza ari Espagne ngo aho yakinaga ngo abafana ba Real Madrid abafana muri rusange ngo abafana mu gihugu bakunda uwo bahanganye kumurusha ntabwo yavuze igihugu izina ariko birumvikana nta muntu kwisinyiza bahangana aho iyo hari umuntu uko bafite umuntu bakunda kundusha ngiyewe bira motiva nkakora kurusha uko Cristiano 2009 ajya muri ajya hariya ntisintekereza ko ntabwo byari byiza aba Spanish bari kumukunde kurusha ari kareka byihorere noneho nabari ari Madrid bwabo ari kubatsindira baramubuyingaga ibyo njye bavugaga ariko baravuze ko bimutera imbaraga bikamutera kurushaho gukora cyane kugira ngo wenda abemeze abakosore Chris Ronaldo. Ngibyo bya Cristiano Ronaldo amakuru yo kumugabane w'Uburayi rwose reka tubararikire kuza kuyakurikirana muri Trace Foot. Ubundi bindi byinshi byo
naho ku munsi wejo cyane Arsenal ngo shobora kutungurana igasaba Cavani nako ntuza Diego Costa Costa ariko yakanimo ntago ngira amasezerano we byararanje nyine yamaze kumenyesha ko atazongera ariko se ku mushinwa mushaka kandi kare kumuyipinda mushinwa ari kumuhisa nepfiye muri za Brazil ko bari kumuhigira hasi hejuru eh bana kabisa mugiye ariko Paris Saint-Germain kera kabaye ari bwo yofishiyarije ko Tuchel batandukanye byatangajwe n'itangazamakuru Paris ricecekera banza ari icyo bita gutandukana mu mategeko byari bitarakorwa ubu ngubwo noneho bamaze kubitangaza gutangaza kwitandukana ryabo na Tuchel ni nzira yuko bashakaga no kofishiyariza Pochettino. Mm. Pochettino ari amazi minsi baganira n'abanyamategeko be binavugwa yuko n'umunyamakuru nawozemo na ejo witwa Julien Laurence n'umunyamakuru ukomeye wo mu Faransa muhanga cyane mu bijyanye na transferi nka gutyo uzabona hangabo ibintu byo muri Real babizi n'umwe mu bantu babakoresponda bibitangaza makuru byinshi ku isi mu Faransa bakoreye ESPN agakora ibitangaza makuru byo mu Bwongereza usanga n'abafite ukuntu iyo bakeneye ikintu cyo mu Faransa niwe bareba biyambaza ya aba bantu rero bavuga yuko Pochettino nta bisa naho nta muntu bahanganiye akazi akazi gasa naho harake mu yandi magambo bamaze kudecide muri PSG kari we igisigaye no gukararifya utwo tuntu nyine twingengo z'amategeko ariko abantu b'abanyamategeko bo urumva batandukanye n'aba bantu bo mu buyobozi busanzwe hari utuntu nyine abanyamategeko bagonganiramo buri wese arwana n'uruhande ahagarariye mu mategeko ugasanga kumvikanye barumvikanye ariko bakeneye ko aka kantu kajyemo akagaka ntikajyemo ya ibyo uko tuntu nani twa dusigaye ariko ni ibintu bisa naho rwose ntago uyu mwaka uri burangire mu buryo buri official umutoza Mauricio Pochettino adatangaje nk'umutoza wa PSG intambwe ya mbere yari ikomeye yari tegerejwe niyo kubanza gukura Tuchel mu buryo bwemewe n'amategeko muri bakabona ibyo byarangiye ubu igikurikira Pochettino nuko anonse umutoza mushiko amafite match ikomeye n'ikipe ya Saint-Etienne ku itariki 6 z'ukwa mbere kandi ni giye cyaro kritoma kirageze kwa mbere kwaje ibi rero byose biravuga yuko bidapfa bidapfuka dutegereje yuko byanga bikunda Mauricio Pochettino asubira mu ikipe yahoze akinira muri Afrika rero reka mabwire ko muri Afrika ikipe ya Mamelodi Sundowns yamaze gutandukana ka buhari wayo umuhungu w'umunyayirigwe witwa Gaston Sirino agahugu kagufika kazungu kambaragara imiri 10 n'agahanga cyakora arimo bakinira nabonye kuri uyu mugabane wa Afrika bazi umupira n'umunyayirigwe ngo yafashe umwanzuro wo kujya gukina ku mugabane w'Uburayi ikipe azakinira muri uyu mwaka ntago arayitangaza gusa yamaze gutandukana na Mamelodi Sundowns batandukanye ku bwumvikane usibye ibyo ngibyo witwa byitezwe ko muri iki cyumweru witwa Nizigimana Karimo bakunda kwita Makenzi atangazwa nk'umukinnyi mushya wa Ihefu na subwo si Ihefu ni ikipe izamutse mu kicuro cya mbere mu gihugu cya Tanzania yabuze ikipe mu Rwanda kubera ikibazo cy'abanyamahanga buriya we imyaka yose yakinnye mu Rwanda ntabwo yigeze abona indangamuntu bitandukanye na Fuad we yari yarabonye ubwenegihugu bw'u Rwanda kubera yarashatse umugore w'umunyarwandakazi ariko Makenzi we byaramugoye kugaruka gukina mu Rwanda nubwo amakipe atandukanye yagiye amwifuza biranze ubu ngo bagomba kwigira muri Tanzania mu ikipe izamutse mu kicuro cya mbere uyu mwaka Ihefu kabisa niko yitwa reka twamaze tugaruke twinjira mu Rwanda Whatever happens in sports. Throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. There is no greater time to build your dream home than today. Prime Cement, our very own made in Rwanda cement, made right here from the best volcanic ashes of Musanze, has reduced its prices by 32.5N at the new reduced price of 8,800 Rwandan francs and 42.5N at only 10,000 Rwandan francs. Don't miss out on this amazing offer. Offer valid while stock lasts. Prime Cement is available countryside. Prime Cement. Stronger together. Madamu! Bintu ni sawa, sawa! Hehe ni ndwara z'ubuheri imyate bwa bwana bwa rwaraga bushishikara ushime buhekenya amenyo butarana yamera hehe je ubu muvana n'umutuzo ku muryango wacu muvana vuga uti muvana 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 aya mavuta yo kwisigaya Movana ni meza ku muryango wose Movana baby jelly iraboneka mu Rwanda hose kandi ku
kugiciro udashobora gusanga ahandi. Aya mavuta ni meza pe, arinda uruhu indwara zose. Utegereje iki kugira ngo utahane muvana ibyishimo bitaye mu muryango wawe? Kubifuza kurangura mushobora guhamagara kuri 0788 58 82 22 cyangwa 0782 51 11 48. Yegereje ose ni celebration sinifuza kubona wikunga dusangira ibyishimo genere imana umuryango wawe zirasanzwe kanal priest kwabadabagije birasanzwe ibikoresho byacu byose ku 1,100 gusa ibikoresho byacu byose ni ku 1,100 gusa. Ishimire amashenarenga 200 mu Kinyarwanda mu Cyongereza no mu Gifaransa dufite bouquet y'abitanu yitwa ikaze dufite n'ibihumbi 10 yitwa zamuka 2020 nizamuka na siporo 2030 ifite byose yitwa ubuki. Ibikoresho byacu byose ni ku 1,100 gusa. In sports. Sports. Look at throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Dukomeje kubagezaho ikiganiro cyitwa One Sport Show kibageraho buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere saa 6 kugera ku isaha y'8 kireka ku cyumweru gusa. Nibwo tukibagezaho kugera ku isaha y'7 ni ikiganiro turimo tubagezaho turi batatu Regan Rugaju Robin Ngabo ndetse na Kabera Fils Fidel. Mu gitondo hari umuntu arimo ahamagara Angela amubwira ati ayo mazina yaratangizwa na Ramu yiyita iyo mujaho ati ati nawe mbona uri hafi kuziyita Rangeri Rutabaro kugesha kuvuga se kutitwaga Robin imbere yo kuza kuba narabyise kuko nje gukorana na Regan na Robin na Rugimbana oya ariko aya mazina ya yarano ko wendi ryawe ritari mu Kinyarwanda nyine ari ibinyamahanga ariko aya mazina yabarurangwa yabaruta mu Kinyarwanda ni amazina akomeye Rutaganda Rugambwa Rangirwa hari akantu kaje Rugambwa harya si papa wa Paul Kagame na ba Rugambwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ni Rutagambwa Rutagambwa cyari Rugambwa ibintu nk'ibyo ni Rutagambwa hari ni amazina ya kera ni amazina y'abantu nyine bifura abantu babatunzi abantu
Nese na uru mutunzi. Bakomeye muri iki gihugu abantu. Uru mutunzi? Babagabo ba. Sikutasubiza. Na uru mutunzi. Ahantu nese ngo ubu simfite imana, ufite imana. Yewe ni urakoze. Cyane n'imana byorere kabisa. Cyane kubonye n'umboye. Aromba, reka twigarukire mu Rwanda fisi dufashe kwinjira muri hari projet imwe. Turimo yo gusoza umwaka mumenye uburyo umwaka wagenze mu mikino hafi ya yose iyo tuzashobora by'umwihariko umupira w'amaguru twawuhariye iminsi ibiri kwa kane no kwa gatanu muzaba murimo mwumva ibintu byaranze umupira w'amaguru kubera ko ari byinshi mu mwaka mu ekipe mukunda haba izizo mu Rwanda nizo hanze zose tuzagenda tuzigarukaho twahisemo ko hagati muri iki cyumweru dutangirira mu yindi mikino ya yeah, ejo ku munsi twari turimo na atletisme hagataho president ndetse na SG ba atletisme bishimiye ikiganiro mwakoze bo banavuga ko banakunda challenge ntabwo biriya bintu byo kubona aba vice president ubona ari benshi barabyishimiye kuba uyu mwavuga ati nabiki baravuze ati ibyo ni byiza biradukangura tukareba koko niba koko nta kindi kibazo kirimo none se ko babatoye barabahindura oya ntabwo mvuze kubahindura no ikintu cyarangiye umenye ko uburyo ubutaho cyitwara muri public muri public relation kundi bakubwira barakubwira ngo igi institution yawe ikibi nuko yabitari kuvuga na iri kuvugwa nubwo yabiri mivugwa banayichallenginga ha kibazo yewe urabya bigaragara ko abantu bayitayeho utumire bwa ngiro nabwo ubwo barabwakiriye igihe muzabonana umwanya ubwo dete ubwo ni hagiye twonde Peter na mubiri gifiderwa bazaza byinshi biganira hanyuma uyu munsi gitaha tuzabakira mu byumwe biri imbere twinjiye mu ndi mwaka uyu munsi reka twerekeze mu zindi federasiyo twerekeze muri Kung Fu urayizo umukino niwo umukino wa mbere ntinya kwisi kuko nigeze gukurikirana nawe biratsubyihorere buretse gato nigeze gukurikirana naho gato bakaje bakina none nkaje mbona harimo kuza n'ibintu by'amaraso ni ahandi bagukubita ikintu nuko ngo amanota menshi nyine muri ukubita ku mutwe ni mwisura mwisura niho ugira amanota menshi ukabona uvuye amaraso yaguhanaguye bikananira gusubiramo utasubiramo nyine bikaba byanze uhari witwa Uwiragiye Mariko niwe president wawo twamusanze nawe kuri office yihariye kuri stade Amahoro Iremera tumubaza uko byagenze muri uyu mwaka w'imikino ariko bafite imikino se bari bafite makano cyangwa birananira mu mikino yakumorewe bari barimo ariko morewe bahise abongera baragaruka baratangira ariko mu minsi ishize mwabonye ko bamaze igihe babari muri za Car Free Day ariko bagiye bagira niyo federation ya mbere mu Rwanda yabonye inkunga y'ibyo kurya mbere ya Ferwafa n'izindi urabyibuka ntubyibuka se ibyo kurya bivuze ubuhuha ubwo rero twaramuganirije atubwira uko byagenze muri rusange muri make muri uyu mwaka nyuma y'ubwo turaza kumva nuwa NPC Rwanda yitwa Murema Jean Baptiste NPC ubwo kuba atabyumva ni umutaka cyangwa se ni ihuriro ry'imikino y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda nayo tutagomba kwirengagiza birumvikana irimo imikino itandukanye za sitball, sitting volleyball, wicha ya n'indi myinshi cyane. Ni ibijyanye no kubafasha kumva indi mikino. Mugomba kumenya ni mu yindi mikino y'ibintu bimeze. Ubwo rero nabo tugiye kumva ubwo no ku munsi w'ejo tuzaza tureba n'abandi batandukanye. Hari ibikorwa bimwe na bimwe twashoboye gukora nubwo nyine COVID yagiye dukoma mu nkokora. Muri byo rero muzi neza ko mu gihe cya COVID abantu batashoboraga gukora imirimo yabo ngo umuntu ashobore kuva mu rugo ajye guhaha ari babandi bakora akazi kabo ka buri munsi barya ruko bakoze kandi ni nabo benshi mu banyamuryango bacu ntabwo icyo ngicyo cyashobokaga twagize gutya rero dutekereza ko tugomba gukora ubuvugizi tugira amahirwe birakunda ni cyo gikorwa cya mbere twahereyeho mu kwezi kwa gatanu ku itariki 20 twaje kubona ubufasha bujyanye n'ibiribwa agaciro kayo kageraga kuri 24 million ni ubufasha rero twabonye ku nkunga ya ambasade y'abashinwa mu Rwanda muzi ko Kung Fu ni umukino ukomoka mu bashinwa ikaba ari na uri imwe mu nkingi z'umuco w'abashinwa ngo wabaye muhango benshi babonye witabiriwe na ministere yaje kudutera inkunga nyakubahwa umunyabanga uhoraho muri ministere ya sport yari ahari bwana Didier Shema Didier yari ahari ndetse na ambasaderi w'ubushinwa bari bahari rero icyo ni cyo gikorwa cya mbere twashoboye gukora kandi dutekereza ko cyabaye cyiza cyane ku banyamuryango nyuma y'ibyo rero aho bigaragariye ko cyari kimaze gucogora siporo ziza kugenda zikomorerwa gahoro gahoro harimo na Kung Fu
twaje ama club amwe yaje gutangira gukina ariko kugeza uyu munsi murabizi ko dukenera ahantu hadatwikiriye hatwikiriye haracyarimo imbogamizi ariko nazo twizera ko uko icyogerezo kizagenda abantu bitabira kukirwanya bizashira twakomorewe mu kwezi kwa gatatu abantu umwe batangira gukina ariko bitaraza neza bwo rero twaje kuza gufata icyemezo tubyigaho tureba uburyo byakunda noneho dukora gahunda y'imyitozo y'ububyutse dutangira imyitozo y'ububyutse twayihereye mu kwezi kwa 11 niho imyitozo y'ububyutse yabaye ngirango hano I Kigali twakoreye kuri hano kuri stade Amahoro hakorwa ikorwa mu byiciro bine ahandi hano twakoreye ni mu ntara dukorera Rwamagana dukorera Kayonza dukorera Ngoma na Nyagatare aho ni mu burasirazuba noneho mu majyepfo twakoreye imyitozo yakorewe I Muhanga ahandi yakorewe ni Rubavu twateganyaga no gukorera I Musanze ariko ntibyakunda kuko twaje gusanga ahantu hataboneka mbere na mbere mbanje kubifuriza noheri nziza n'umwaka mushya muhire tugiye kwinjiramo ibyo twateganyaga rero muri uyu mwaka dusa nk'abashoje ni byinshi cyane icya mbere navuga ko nko ku rwego rw'igihugu nk'uko inshingano yacu ya mbere ari guteza imbere imikino y'abantu bafite ubumuga rero buri mwaka tuba dufite shampiyona zigera muri zirindwi kuko kugeza ubu dufite amasiporo agera muri arindwi ku buryo ageze ku rwego rwo gukora shampiyona izo shampiyona rero ntago ariko twazigezeho ntago buri shampiyona ya buri mukino yagezweho kubera yuko haje icyorezo navuga mu by'ukuri cyadukomye mu nkokora twese ariko hari imikino yari imaze kugera ku musozo cyane cyane nka wheelchair basket yo faze zayo zigera muri ebyiri twari twazirangije ku buryo rwose hari hatanzwe n'ibikombe ariko izindi shampiyona zose uhereye kuri sitball sitting volleyball atletisme goalball amputee football n'izindi izo zose twari tutaragera ku musozo kubera yuko twakinaga mu mafaze ku buryo rero navuga ko ku rwego rw'igihugu hano mu Rwanda bitatworoheye ko shampiyona tuzigeraho ibyo bikaba byaragize n'ingaruka ubwo nayo nahita mvuga ko hari abakinnyi usanga rwose babeshejweho n'iyo mikino usanga hari umukinnyi ukina imikino ibiri itatu se noneho ugasanga babona mu ikipe ko kugeza ubu ngira ngo tugeze ku rwego rwiza aho amakipe dufite mu mikino myinshi aturuka ku rwego rw'uturere aho uturere ari two dutera inkunga ayo makipe aho rero niho abakinnyi bakuraga imibereho ugasanga umukinnyi agiye muri shampiyona runaka hari ikintu bamuhaye ndavuga mission ayo mafaranga akamufasha kubaho mu buzima bwa buri munsi kuba rero shampiyona zarahise zihagarara bivuze ngo babakinnyi bahise bwa bushobozi bwabonaga bwahise bubura ari nabwo twatangiye kugenda twakira za telefone zabo mu mudufashe mwagize icyo mudufasha natwe tukagerageza kuganira n'uturere tubafite mu nshingano bamwe bikagenda bikemuka ariko abandi ntabwo byakemukaga twarebaga uburyo dufashanya hagati yacu icya kabiri ubwo aho ni mu rwego ku rwego rw'igihugu noneho ku rwego mpuzamahanga twitabiriye amarushanwa agiye atandukanye harimo nk'irushanwa bita Marrakech Grand Prix iyi ni irushanwa muri siporo muri atletisme aho twagize amahirwe yo kujyana y'abakinnyi babiri uwitwa Muvunyi Hermas ndetse n'umukobwa witwa Uwitije Claudine muri iri rushanwa twagize n'amahirwe abariho tuvana minima kuri abo bakinnyi babiri ubungubu bakaba bazitabira imikino Paralempike izaba umwaka utaha yagomba kuba muri uyu mwaka I Tokyo mu Buyapani icya kabiri habayeho nanone twabashije kwitabira
championa ya atletisme yisi yabereye Dubai mu kwezi kwa 11 aha naho twohereje abo bakinnyi babiri muvunyi ndetse na Claudine kuko nibo babaga bujuje ibisabwa icya gatatu ngira ngo mwese muzi nuko twakiriye irushanwa rya Afrika mu gukarifia ikipe zizajya Tokyo muri mukino wa sitting volleyball mu mukino yo championa yabereye inaha sinabwo bwa mbere aha rero ngira ngo murabizi ko twabashe kwikarifia abakobwa cyangwa abadamu bakini mukino wa sitting volleyball baba ba mbere batsinze Egypt hanyuma abagabo nabo baba kabiri batsinzwe na Egypt nanone Whatever happens in sports. Throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first on Radio 1. Radio 1, 91.1 FM. Aho hari muri NPC no muri fer ne muri Kung Fushu ubwo rero n'izindi tuzakomeza kugenda tuzigaruka mu bihe biri imbere reka ahubwo twakire ni singizwe Ale Jean Baptiste tugeza amakuru agezweho avunagwe tugaruke mu kanya mu isa ya kabiri Ngukeneye impamvu imwe yatuma ugomba gukoresha Airtel Money. Reka nze nkubite impamvu zo eshanu. Ukoresheje Airtel Money wohereza ugabanyirizwa agera kuri 50%. Iyo si ya mbere ubikuje kuri Airtel Money ugabanyirizwa kugera kuri 20%. Ugereranyije n'abandi. Iyo si ya kabiri kwishyura fagitire y'amazi kuri Airtel Money n'ubuntu. Iyo si ya gatatu se uguze umuriro w'amashanyarazi kuri Airtel Money usubizwa angana na 1%. Iyo ni ya kangahe? Si ya kane. Impamvu ya gatanu sasa usubizwa angana na 5%. Buri uko uguze amayinite kuri Airtel Money. Ubwo se wazumbwira iki? Kanda akanyenyeri 500 uryoherwe no gukoresha Airtel Money ku biciro byo hasi cyane. Ni Airtel. Mukazi kose. News. Radio 1 News Briefs. Iyi ni Radio 1 ivugira kuri 91 n'igice kimwe kuri FM mu mwanya tubagezaho amakuru magufi kuri mikorondi nisingizwe Ale Jean Baptiste. Guverinoma y'u Rwanda igiye kwakira izindi mpunzi n'abandi bashaka ubuhungirije na 30 baturutse muri Libya biteganyijwe ko bagera mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa kabiri. Polisi ikorera mu karere ka Rwamagana yerekanye itsinda ry'abagabo barindwi barimo abajura batatu abagurisha ibyo bibye batatu n'undi umushinzwe gukura kode muri telefone na mudasobwa bibye bari bishyize hamwe kugira ngo bajye biba muri iyi minsi mikuru. Hanze y'u Rwanda hari umunyamakuru umushinwa witwa Zhang Zhong wahanishijwe gufungwa imyaka ine kubera ko ngo yatangaje amakuru kuri COVID-19 atabiherewe uburenganzira. Arashinjwa rero guca igikuba muri rubanda. Reka mbabwire ko indi gahunda y'amakuru nk'aya muza kwikurikira ku isaha ya 9 hagati aho bagenzi banjye mu ishami rya siporo baracyari hano murakomezanya. News Briefs on Radio 1 91.1 FM. Feel it, live it, love it. Ubaka ibirambye ukoresha singa z'amashanyarazi karite ya mbere zikozwe 100% muri Pure Copper za Alpha Cables. Insinga z'amashanyarazi za Alpha Cables ni made in Rwanda zikaba zifite n'ikirango cya S-Mark cya RSB. Insinga za Alpha Cables ziraboneka mu Rwanda hose muri depo zacu I Kigali, I Rubavu, ni Rusizi. Ibiciro byacu byoroheye buri wese. Insinga za milimetero imwe n'igice ni amafaranga 20,000. Milimetero ebyiri n'igice ni amafaranga 30,000 gusa. Akarusho dufite ibiciro byihariye kubifuza kuduhagararira. Uruganda rwa Alpha Cables rwahawe igihembo cy'uruganda rwa mbere rukora ibikoresho bya karite muri Made in Rwanda. Uruganda rwa Alpha Cables murarusanga mu cyanya cyahariwe inganda I Masoro hafi ya Mellon University. Naho ku bindi bisobanuro wabariza kuri 0789 90 90 01. Alpha Cables powering Africa. Ako mana yanjye hano hari umugabo nagwa narayita wagira ngo nimirwe kuko ntabwo ubuzi kububangamira abantu akuntu wajya undekagiye nkiryamira mvaho. Ani hariya mfite umugabo arara kirita aragona niba nkwizihiye inzoga aba afite umufuke umva
Jawe nje kwa mukana pe. Nanjye nuko byari bimeze kugona umufuke ariko ahamenye inzoga yitwa Imperial Blue. Ibyo byose byarashize mujye mukwa research. Nibyo ni mukora resherche muraza gusanga rikeri ryoshye bihebuje kandi iri ku giciro kinogeye buri wese bitewe n'urwego arimo ari Imperial Blue nitera hangover nta mufuke Imperial Blue iri mu bigero bitandukanye mililitro 750 na mililitro 180 Seagram's Imperial Blue muyizanwa na Tianis kandi naboneka mu Rwanda hose kubifuza kurangura mwarangura kwa Eugenie ni isoko rya Nyarugenge cyangwa mukamuhamagara kuri telefone 0781 861 2984. Bon, kubijyanye na Noheli, mwe muzite ku mitako myiza yo mu nzu n'ibyo mu gikoni. Noneho nge muri kibyiye nzaba nkurikirana ibyo batumirwa aribo la Reine de Neige, la Famille Adams, Dogite Dolito, abakinnyi bose ba foot ndetse n'ababyinnyi bose ba dress Christmas. Ah bon? Nuko rwose. Na byiza bihebuje nko kwiziza Noheli wifitiye abonnement ya Canal Plus. Noneho rero mureke twizize Noheli idasanzwe twese turi hamwe twizihirwa na decoder HD ku 10,000 gusa. Ikindi kandi ukuguze abonnement urahabwa iminsi 15 y'ubuntu ureba chaîne zose. Kumenya ibiciro cyangwa kugura abonnement gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus. Chubera mbega umwana unezerewe nukura araseka ukabona arishimye. Nibyo koko imvano y'ibyishimo ku mwana ni Pampers ya Everplus. Everplus ni Pampers ikoranye ubuhanga bugezweho, itinda kuzura, ntitwika umwana amayasha kandi iri ku giciro cyiza, iri mu bigero bitandukanye guhera ku mwana ukivuka kugeza ku mwana ufite ibiro 18. Pampers ya Everplus iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro cyiza. Mubyeyi, bungabunga amagara y'umwana wawe umwambika Pampers itazamutwika amayasha ya Everplus. Muyizanirwa na T&T Trading. Ku bindi bisobanuro hamagara 0785 55 98 11. Whatever happens in sports. Sports. Hear it first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel it. Live it. Love it. Reka tubahe ikaze mu isaha yacu ya kabiri y'ikiganiro. Ni ikiganiro One Sport Show kibageraho buri munsi. Ubu ngubu tugiye noneho kwinjira mu isaha yacu ya kabiri, aho twinjira mu mupira w'amaguru. Ni ikiganiro ariko tubagezaho ku bufatanye n'abafatanyabikorwa bacu batandukanye barimo Airtel, barimo Canal Plus n'abafatanyabikorwa bacu benshi harimo ndetse kandi n'ikirungo tayari. Regan, ikirungo tayari ni ikirungo gikoreshwa mu gufasha abantu kubona indyo nziza ihumura kandi ryoshye. Ikirungo tayari abantu nabanza kubabwira yuko niba ukeneye kurya ibyo kurya biryoshye ugomba kugikoresha. Ikindi ni igihenze, kigura amafaranga makeya cyane kandi kiri ahantu hose hashoboka mu mabutike abegereye ndetse n'andi mugurira ibyo kurya murabasha kwasanga ikirungo tayari. Iyo umaze guteka imboga z'amoko yose hari aho bigera ugatangira gushyiramo ibirungo mu byo uri bwongeremo cyagiye uri gukora isosi, ntiwibagirwe ikirungo tayari. Eh, ntiwibagirwe rwose abe nawe nyama mu bishyimbo byose mwidodo mu ntoryi kijyamo cyane. Icyo ni ikirungo cyiza kandi kigura amafaranga make. Niyo mpamvu badakwiriye kugaragaza, niyo mpamvu badakwiriye gukora amakosa yariyo yose yatuma batakibona. Urumva? Reka amakuru yacu tuhite tuyaganisha kuri ku nkuru twagarutse ku munsi wejo. Michel Rusheshangoga nyugariro ku ruhande rw'iburyo w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi wakiniraga AS Kigali kugira ubu ngubu ntabwo akibarizwa ku butaka bw'u Rwanda. Saa moya na 15 z'umugoroba yarafashe rutemikirere aho agomba kusoreza. Destination y'indege ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kwari twabigarutseho tureba muri rusange tuti ese hari uwamuveba, tuza kumvikana ko ntawe ha uwamuveba bitewe nuko yitwaye bitewe n'ibyo yatanze. Ariko ku myaka 26 ntabwo bisanzwe ko umuntu areka umupira atari uburwayi.
Imyaka 26 y'anyayo. Ya bon imyaka niyo yaba yarabeshye reka dusipoze ko yabeshye ariko kiracyuma cha MRI reka twemeranye yuko yabeshye rushashango ganda muzi aranduta kandi ndayirengera ariko MRI ntabwo ikwemerera kurenza range y'imyaka 4 nwa ngo ntabwo wabeshye imyaka irenze 4 ngo bikunde nwa ngo ntarengeje imyaka 30 Michel rushashango ga asezeye kare si wenyine hari ubwo byaduteye kuzengurutsa amaso yego mu bandi bakinyi bari mu ikipe y'igihugu ya under 17 ari nayo ngingo turi buze kugarukaho mu kanya ariko mbere yuko tuyijyaho reka banze nkumvishe ibyo ubutumwa bamwe mu babanye na Michel Rusheshangoga kuva mu myaka myinshi ishize mu myaka nk'icumi ishize mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ubu butumwa batanze twaganiriye ni itangazamakuru by'umwihariko AS Kigali ku bufatanye nabo habayeho ikiganiro na Ndayishimiye Eric Bakame Kame wa musabye ko yamusomwohereza gacupa rwose kuko bari basanzwe bagasangira Kigali harimo Emery Bayisenge hakaba n'umutoza wabo Eric Nshimimana turagaruka mukanye none twinjira muri under 17 nakinanya na Rusheshango Michel whatever happens in sport numukinyi kuri ngiyewe navuga byinshi ariko baravuga ngo amataje agira nabi ngo atandukanye abakunzi ngimitima itabishaka ariko ubuzima bwo bukanga so navuga ko kugeza gakanya kuri Michel afashe indi kariyeri y'umupira navuga ko cyangwa ngiye ku ruhande kugeza gakanya ubu ngubu noneho rero kuvaho agiye gufata rutemikirere kera muri Amerika nkuko twakunze kubiganira nge nawe kenshi yari inshuti yanjye twararanaga arabizi avuye mu kazi k'umupira ubu ngubu kweza gakanya noneho rero sinzi indi mirimo agiye gukomereza hanze ubwo ariko imirimo namuje atagomba gukora yarayize arayize twayiganiriye hari ikiganiro twize gukorana n'uwo bise yago mubwira ko nagera hanze azagerageza gushaka byuza imirimo myiza kandi imunogeye sinumva ko nazajya kumva ngo Michel ko asigaye pfupfura inkoko hanze cyangwa se kweza abakecuru ibintu nk'ibyo ibyo narabimubujije nzi ko azaba ameze neza kandi afite akazi keza ariko ubundi kuri Michel nubwo dutandukanye aracyari mu mitima yacu turamukunda ntabwo agiye gupfa ahubwo agiye gukomeza ubundi buzima hanze kandi turamwifuriza ishyanihirwe navuga ko kwiza gakanya Michel uburyo twabanye n'umukinnyi navuga ngo w'intangarugero kugira inama n'umukinnyi wubaha akazi ke nkanjye twakunze kubana kenshi cyangwa se twagiye turarana hari ibintu byinshi twagiye tuganira kungurana ibitekerezo gukunda akazi kuburyo ari umuntu navuga ngo yari umuntu ugira ubwitange yabaga ari mu kibuga wumvaga ko byanze bikunze ko Michel ahari nkeka ko wenda no mu makipe agiye acamo menshi Michel yagiye agaragaza ubwitange kuburyo benshi bamwitaga n'umukorerabushake kuko navuga ko n'ubundi nubwo agiye yaragarutse mu bihe bye byiza yatangiye kuza mu ikipe y'igihugu nanone yagarutse ku mwanya we nanone mu ikipe ya Kigali kuburyo buri mukinnyi wese bahoraga akamubwira ati Messier Gapapa uhagaze neza rwose buri nta makemwa ubwo rero ku giti cyanjye turi kumwe Michel uracyari ku mutima wacu abakinnyi ba Kigali ndetse n'abanyarwanda muri rusange tuzakomeza twibuka ibyiza wagiye duhereza kandi tuzi neza ko nawe ahugiye uzakomeza kuduzirikana wa mugani waya karero urabizi twarabanye ujye unyohereza agacupa ngasome murakoze cyane peace Rusheshangoga icyambere ku giti cyanjye birambabaje kuko n'umukinnyi twabanye kariyeri kugeza ubu ngubu tukiri batoya muri academy tuzamukana muri APR mu makipe y'ibihugu yatandukanye y'abato n'umukinnyi twakinyaninye igihe kinini mu ikipe imwe by'umwihariko ni n'umukinnyi navuga wakinaga iruhande rwanjye so mu by'ukuri ntabwo gutandukana nawe gufata icyemezo nka kiriya nimba nabyita guhagarika nimba nabyita gukomereza kariyeri ahandi sinzi ariko
mu byukuri na ku giti cyanjye birambabaje gusa nanone no mukinyi navuga ko kwangiriye akamaro kuko umuntu mwakinkinanye imyaka irenga 10 na biba bigoye cyane kubyumva ko wenda mutakiri kumwe ariko ndamushimira hagati aho ngaho kuko yaramfashije nanjye muri kariyeri yanjye kuko aho ngeze ahangaha so ni inshuti yanjye magara ariko nyine ubuzima ni niko bumera gusa icyo navuga gusa nuko mwifurije ishya n'ihirwe wenda Imana nibishaka tuzongera tubonane amahirwe masa nambo tubyakire neza cyangwa umuntu kumusabira umugisha ko kumusezera tumuse ko ari impamvu zitumye agenda ntabwo yarageze mu gihe cyo kurangiza umupira ariko byari ngombwa ko agomba kugenda ko n'ubundi buzima agiye gutangira uwo mu buzima bw'umupira w'amaguru ukajya mu bundi buzima ko agiye akurikira bubakanye urugo boko nawe cyangwa umwe no kumusabira azagiremo amahirwe azubaka urugo ruhire zabemo amahoro azakura ubuzima bwe urumva ko ntabwo biba byoroshye nawe kubyakira wabonye ko yagize emotion kuva mu mupira ari ibintu amaze mu myaka irenze 10 akina urumva ko biba bigoye kugira ngo ahita bivamo burundu abyakira ariko agomba kubyakira nuko kuri gihe mbyakire nk'uko nari nyimukeneye twari tukimukeneye nk'ikipe yadufashaga ariko icyemezo nk'icyo kugifata ntibiba byoroshye ariko tugomba kucyakira ahubwo natwe tukamufasha gutangira ubwo buzima agiye gutangira ubundi urumva ko ni ibyo gusa ariko twe kubyakira ntabwo natwe byatugoye kuko ku myaka yari afite n'akazi twari dufite imbere twari tukimukeneye ariko nta kundi tugomba kubyakira tukamusabira umugisha akazakora urwo rugendo rukazamuhira nakubwiye ko natangiye kubana na Michelle muri mu isonga muri 2011 ndumva ko twari tumuzi turakorana ni umwana mwiza icyo nakubwira yagize n'amahirwe akina no muri Equipe Nationale nkuru Senyon yakinye imikino myinshi ikomeye ariko ko nagiye mubona yikompokta ni umukinnyi agira ishyaka ryinshi cyane kuko n'umwanya yakinagamo yahuraga n'abakinnyi bakomeye bafite tekinike bafite imbaraga ariko wasanga Michelle abyifatamo neza n'umukinnyi nakubwira ko mu kibuga ari umukinnyi agira igishaka kandi wabona ko ashoboye mu bindi muri groupe abo bakinaga n'umukinnyi wabona ko aba yishimye uri kanya n'umukinnyi abakunda na za blague nyinshi akunda gusetsa cyane muri make ni umukinnyi mbona ko yari ameze neza kandi n'ubundi buzima ntawe usibye w'umupira turi kumwe kandi rero umukinnyi yari organize ubona ko ahagaze neza mu mibereho uko nkurikiranye uwaho yarageze ntabwo ari umukinnyi iyo umukinnyi amaze kugera mu rwego rwo kwigura imodoka akaba afite aho atuye yigura urumva ko aba ari organize ni umukinnyi yarageze ku rwego rushimishije kandi ndamwifuza kuzabikomeza n'ibyo navuga kuri we yo famiye ya Ice Kigali imisezera Michelle urumva ko nagahinda bien sûr umvise flow ya bakame bakame abara zifashe mu twiza Jay Polly numvise ejo nari na flow yakubise mu ndirimbo niba yari yo kwamamaza ibiki irimo nabaharuna ntago yibonye ahura yibona ya hip hop ya mahinga wira hari nzayikumvisha irimo niyo nzima irimo Jean Luc
Ewan. Aba bahungu rero niba ruko banashingiranye hagati yabo mu family. Ni inshuti cyane. Ariko ubona rwose ibintu bya bishimishije. Ewan akabisa ngibyo muri IS Kigali barimo barasezerana Michel Rushesha ngo navugaga nti kugera aha ngaha byatwerekeje ku gitekerezo cyo kwibaza ngo uyu muhungu agiye ari muto. Ntabwo mvuga ko agiye habi kuko asanze umuryango we ana birashoboka ko na success mu buryo bw'umutungo mu buryo bwo kwita ku muryango bizagenda neza kurushaho kandi natwe nibyo tumwifuriza ari ku mupira w'amaguru ku myaka 26 yanditse mu byangombwa na generation ye hafi yose ubu bageze mu myaka yo gukina umupira we afashe umwanzuro wo kureka ariko si we wenyine byiburyo baza kuba ari sacrilege ikozwe na Michel Rushesha ngoga wenyine byari ko byumvikana twavuga ngo biciyemo Michel we ni success aretse umupira ku for good niko bavuga ku bw'ibintu byiza impamvu nziza agiye mu bindi bintu wenda arutishije umupira ariko igitangaje nuko abaye umukinnyi ugira uwa 10 muri ya generation y'abakinnyi 20 nakwita na batatu ariko ubu ni 21 kuberako 21 nibo bagiye kuri liste kuri feu de match z'igikombe cy'isi abandi babiri Rutanga Eric ndetse na Nsengayire Shadad babaga bari muri stade Shadad yari yavunitse Rutanga we bamukuyeho kubera hari haje undi witwa Jean Marie Vianney Rusinigiza ndekwe wakinaga nawe kuri gatatu hari na Celestin Ndayishimiye bose bakina ku mwanya umwe birangiye Rutanga atagiye kuri liste y'igikombe cy'isi buriya nubwo yagiye Mexique ntago yigeze ntago barwo mu bakinye igikombe cy'isi abo bantu muri abo ngabo 10 muri bo bamaze guhagarika kariyeri gukina umupira w'amaguru byatumye dufata umwanzuro wo gutumira muri izi studio umwe muri abo simvuga muri abo 10 ahubwo ndavuga umwe muri abo bagiye mu gikombe cy'isi yakwegera micro yitwa Robert Ndatimana mbere na mbere tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu uranyumva neza wakwambara ibyo bintu bituma unyumva neza ubundi tugita twambukana umeze neza Robert amakuru iminsi myinshi cyane umeze neza amagara ni mazima ubundi abandi bakinyi ndimo ndabona ko birasaba yuko azamura ijwi yongeramo ijwi mo gake na energy ageze kumwongerera mo kano nashyiremo imbaraga tuganire sibyo Ndatimana niba afite n'ikibazo kamanze mbe n'amazi yo kunywa niyicare yeme ubundi tuganire kuri Under 17 Robert mbere na mbere ndashaka ko dusubira inyuma gatoya turasubira mu mwaka w'2009 sibwo habaye selection sibwo imyaka ibiri imbere y'igikombe cy'isi harya we bagukuye Rwamagana bagusanze Rwamagana yego wari usanzwe uri umukinnyi w'umupira w'amaguru mu bakiri bato dubwire gato kuri iriya minsi ya mbere byo kujya muri Under 17 murakoze iriya minsi bansanga Rwamagana nari nsanzwe ndi umukinnyi muri centre y'abana baho nari umukinnyi nyina no mu bigo by'amashuri birumvikana ku bw'amahirwe baza kudukoresha selection nza kuzitsinda nza kwibona nanjye muri abo bakinnyi bagiye muri academy ya Ferwafa ni nde wagusectionye ni nde mutoza waje kukureba bwa mbere ndibuka ko ari mashami ni we wanselectionye bwa mbere turanakomezanya n'i Kigali kugera kuri abandi batoza batandukanye ubwo ni babandi bandi harimo bakana mugire bakomeje kugenda bakorana kugera okay Ndatimana Under 17 yanyu yabaye imyaka 2 muri camp mubana mwigana mugendana ahantu hose muri hamwe yego biza kugera igihe cy'igikombe cy'Afrika muragikina muragera finale yego byari bibaye ku nshuro ya mbere mu mateka y'u Rwanda utekereza ko ikipe yanyu groupe yanyu ari kiyari itandukaniyeho nizindi zabayeho mu mupira w'u Rwanda mbere na nyuma groupe yacu ikintu yari ifiteho wenda gutandukana n'izindi yarateguwe cyane kubera ko twitaweho haba mu buryo bw'umupira haba no mu buryo mu myigire isanzwe ubuzima bwo hanze ariko byaje no gutanga umusaruro kuko twaje kubona ibyo twifuzaga kimwe n'abanyarwanda bonde muri rusange kubera ko twashaka bwa mbere natwe kujya mu gikombe cy'isi twabigezeho kandi muri make kiriya gihe nkuko mubizi ntawaduhaga amahirwe okay muza gukina igikombe cy'Afurika
mugera final ntibyakunda ariko ndagira ngo mbere yuko tujya ku bintu bitagiye bigenda neza ndagira ngo tubanze twibukiranye gatoya mwari mwatsinze Burkina Faso mu matsinda bibiri kuri kimwe yego twabanje gukina na Burkina Faso match ouverture turayitsinda de ibitego bya Mico ndumva yego dukina na Cote d'Ivoire turayitsinda dukina na Senegal na Misiri Misiri inyamirambo igitego Misiri Misiri turatsinda igitego cya Faust yego turakina na Senegal muri demi-finale iradutsinda oya murayitsinda ahubwo Burkina Faso kumukino wa nyuma oya Senegal niyo yadutsinze niyo yabatsinze kuri finale oya twari twaramaze kubona qualification ho ngaho mu matsinda ubundi twashoboraga kuzamuka mu matsinda turi aba mbere tuzamuka turi aba kabiri okay oya ahubwo Misiri niyo bakinye muri kimwe cya kabiri Misiri niyo bakinye muri kimwe cya kabiri cyogeze Zidane yari yabonye ikarita itukura ndabyuka inyamirambo iriya groupe iyo uyitekereje iyo uyibutse ukareba naho muri uyu munsi ikintu kikuza mu mutwe ni iki abenshi tujye duhura cyangwa abenshi tugahura muri championnat kubera ko turacyari kumwe hano mu Rwanda benshi nkuko babivuze bamwe baranabiretse ariko ni ibintu biba bibabaje yaba ku bantu muba mwarabanye cyangwa kuri sosiyete igihugu n'abantu tuba twarakuranye twitezweho umusaruro uri hejuru ni ibintu biba bigayitse cyane ariko mbere ya competition mwari mwarashyiriweho intego yo kujya mu gikombe cy'isi munabigeraho mwaganiriye n'abantu mu nzego zitandukanye ministre mitari wari ministre icyo gihe nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda mwarabonanye wari umuyobozi wa Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda General Jean Bosco Kazura mwaraganiye igihe kinini nyuma y'igikombe cy'isi intego yari iyihe ubwo byari kuba birangiriye aho ngaho kuza tugakina champions z'u Rwanda ahangaha cyangwa ubwo biramutse ari uko bimeze intego yaba yaragezweho cyangwa se hari intego zisumbuyeho mwari mwarihaye intego twari tuzifite twebwe nk'abakinnyi kubera ko ari twe twakinaga na navuga ko no muri rusange n'intego z'igihugu tutazigezeho kubera ko abenshi ko muri twe mubizi twari tukiri bato tutabasha kuvugana wenda n'abantu batwifuza ubwo burenganzira ntabwo twari tubufite gusa dukeka ko iyo tuza kuba tubufite cyangwa dufite abatuvugira natwe gakanye tuba dufite ahandi urundi rwego turiho ruri hejuru kandi nkakeka ko wenda n'ikipe y'igihugu nkuru itari kujya igira ibibazo byinshi cyane kubera ko aho twakiniraga habaga hari abascouti benshi kandi b'abanyamwuga ariko ubu ngubu ngira ngo mwese muratubona ko ukuntu tubayeho turi gukina hano mu Rwanda kandi abenshi twari turi kumwe muri iriya competition nk'uko mubibona bari ku rwego rwiza cyane reka ngufashe nkwibutse amwe mu mazina yaretse umupira mu kigero cyo munsi y'imyaka 25 kuko nka Robert ni afite Michel yarari hejuru ye bamwe mu bakinnyi baretse umupira mu buryo butunguranye harimo wari umunyezamu wa gatatu w'ikipe ya Under 17 yitwa Kabes urumva n'umuhungu nawe wari ukiri muto yitwa Kabes yategeka Imana shaka utarigize unamumenye kuko nyuma yo kuva mu gikombe cy'isi byarangiriye aho n'ahandi nta yindi nzira n'ahandi yanyuze byahise birangirira aho ngaho hari Marcel Nzaro we yakomeje gukina muri za Lyon Sport wajya muri za Police anakomeza gukina mu ikipe y'igihugu yewe kugera mu 2018 muri CHAN yabereye muri Maroc yarariyo uyu munsi yibera mu gihugu cya Wales muri Pays de Galles yigiye gushaka akazi bisanzwe mu bundi buzima umupira yarabyihoriye hari umukinnyi witwa Suleiman Kakira ni murumuna wa Fuadi Wihangane yari umwataka yakinaga muri APR ndumva ntibeshye yari n'umuhanga cyane nawe za 2014 byahagije ngo abarekeye kuko ugenda ibuka ninje mu itangazamakuru 2015 yararekeye atagikina urumva nyuma y'igikombe cy'isi nta n'imyaka itatu yakinye biba birarangiye
ubu yagiye nawe nigeze kumva ngo yagiye za Dubai sinzi niba yarongiye kugaruka hakaba Eritier turatsinze Eritier turatsinze yakomeje kurwanya rwanya ajya muri za Bugesera ajya muri za Etincelles ajya muri za hehe ubu ngubu byararangiye nawe nta mupira byararekiye hari Kabanda Bonfils impano yari afite nta muntu yishidikanyaho yakinye mu ekipa atandukanye yo ku mugabane w'Uburayi ariko yarekeye umupira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7/7/2015 yarakiri muto hari Michel Rusheshangoga we yawuretse ejo yawuretse ku cyumweru ngo ngo we gahunda yitwagiye tuyisubiramo twagiye tubigaruka hari uwitwa Jean-Marie Vianney Rusingiza ndekwe aheruka kuvugwa mu ikipe yitwa Gendarmerie yo mu gihugu cy'ububirigi mu ekipe yo hasi mu 2014 urumva uburyo ari kera hakaba Alfred Mugabo wa Arsenal yeretse umupira mu 2018 nibwo aheruka gukina mu ikipe yo mu kicuro cya gatandatu mu gihugu cy'Ubwongereza Charles Tibingana yazengurutse amakipe atandukanye hano mu Rwanda nta kipe agira ubu ngubu umupira byararangiye Farouk Ruhinda Seifi bamwitaga Sentongo byararangiye nibyo uyu munsi ntabwo ndibwongereho Robert Ndatimana twicaranye hano muri studio kuko yatubwiye ko afite contract n'ikipe ya Sunrise akiri umukinnyi wayo ariko Sunrise yivuga ko yamwirukanye Sunrise ivuga ko batandukanye ibyo ntabwo ari nayo impamvu twamutumiye uyu munsi ariko nawe umuntu ashatse yavuga ko nta kipe afite kuko kuva iyi championnat yatangira nta kipe nimwe arakora imyitozo Robe ndakugarukaho nibaze nti byapfiriye kuko si ikibazo cyawe wenyine si ikibazo cya Michel wenyine ahubwo biragaragara ko ari ikibazo cya generation muri rusange njyewe ku giti cyanjye nihereyeho wenda nkuko nange ibyo mbyumva ngo baranyirukanye niko mbyumva kuko iyo bakwirukanye baguharirize leta cyangwa bakaguha urupapuro gusezerera kandi njyewe muri ibyo byose ntabwo mfite ndacyafite kontra wenda niba ari abanyirukana cyangwa kuko turabizi wenda n'abantu bose n'abantu basobanutse n'abantu bazi cy'amategeko cyane icyo ngicyo cyose icyo cy'ingenzi cyane kuba twavugaga muri rusange uburyo mwese abana hafi ya bose mwari kumwe muri iriya generation hari ukuntu byagiye bigenda biguru ntege hari ukuntu byagiye birangira football birangiye kare usibye kuri wowe ku giti cyawe ubona byarapfiriye njyewe kureba abagenzi banjye cyane cyangwa kureba ahantu ibintu biba byaragiye bitagenda neza kenshi ubuzima abantu babamo akenshi buratandukanye kandi abantu babamo ubuzima buba bumeze ubuzima busa nk'ubwikaraga urimwe bukaba bwiza ubundi bukaba bubi akenshi bamwe bagiye bagira ubuzima bwiza abandi bakagira ubuzima bubi abandi bakagira ubuzima buringaniye ariko ibyo byose ugiye kubihuriza hamwe ubona ko ntabwo bwongeye kwitabwaho nk'abantu bari baratakajweho ibintu byinshi uze kumfasha kudusobanurira ntimwitaweho gute ngira ngo mugaruka nibwo bafashe icyemezo babahereza gukina mu cyiciro cya mbere muri ikipe muri isonga niba twibikiranye neza ngabo mushyirwa mu cyiciro cya mbere umugabo kwicaye iruhande yarari mu bakapiteni bayo biyo kipe nyuma isonga imaze gusa n'icika intege gatoya Robert abenshi muri mwebwe ntabwo aribwo kariyeri zahise zihagarara ahubwo mwagiye mubona amakipe ndetse n'ameza mu Rwanda aperire yo polisi ajya muri Lyon Sport n'izindi zitandukanye turibaza kino kibazo mumaze kuzigeramo icyo gihe mwari mukira abakinnyi b'ikipe z'igihugu yego harimo n'abajya basunika y'imyaka ibiri muri izo kipe itatu ariko birasa naho bigeze nyuma y'imyaka icumi gusa mwese tubaburiye irengero kandi mwari mukiri batoya abenshi muri mwebwe mumaze kuva muri ya kipe y'isonga mumaze kujya mu yandi makipe ku mwari mumaze kuba abakinnyi bakuru nationali bahamagara mugomba namwe kuva muri bya bindi by'ubwana byo kwitabwaho ahubwo namwe mukimenya mukagerageza nyine kuba aba pro mu makipe murimo ubona ari he challenge ikomeye cyane wenda ku giti cyawe yakugonze kugira ngo ugire iyo sheet cyangwa umanuke kuri icyo kigero ubona n'icyita rusange cyangwa se icyabaye nanone kuri mwese uretse we ku giti cyawe ubona kinini cyane cyabuze ni ikiye kuko gukomeza gusubiramo ijambo kwitabwaho oya ahubwo ko mwari kwitabwaho ubona uburyo bwari bwitabweho bitanze uko babakoreye niki uburyo bwari burenze ubwo wenda ubwo navuga ubwo bari bakoze nabwo bwari bwiza pe naho ubushinja nta n'ubugaya ariko ntamwe mutekereze ko umukinnyi wenda hava akagera wese
ku isi yose cyangwa muri kariyeri ye yagize amahirwe gakina yitwa Coupe du Monde yose uko yabimeze kose abafite amahirwe ngira ngo simvuga ijana ku ijana kuko ntago yabaho abafite amahirwe wenda menshi yo kuba atakina muri Afurika niyo yagira gute niyo byagenda bite cyangwa ntawamenya aho ubuzima bwo bumeze ariko akenshi turabibona ingero nyinshi tuzibona nk'ibintu twari twaratakajweho twari kuba dufite kandi noneho n'ikipe yacu yari ikomeye ushingiye no ku gihugu byari kuba ari ibintu byoroshye ibiki bagomba kubakorera rero ni ibiki byagombaga kubakorera ese bari kubohereza hanze ese bari kubishyurira amashuri yo hanze ese bagomba kubashakira abascout bakabagurisha mu makipe yo hanze kuko nyine kuba professionnels nibyo twese twifuza ariko ninde ubona wakabaye yarabikoze nuruhe rwego rwakabaye rwarabaye maho hagati rwabidindije niki wumva cyapfuye cyapfuye nuko tutigeze tubona abascout b'abanyamwuga icyo nicyo navuga wenda badufasha kuko twari dufite twari tumaze kugaragaza ko turi ku rwego rwiza n'abandi bakinnyi biburayi baba bariho cyangwa abandi bose bakina kuri uriya mugabane baba bariho icyo niho cyapfiriye nicyo mbona cya mbere iyo tuza kugira abascouti beza cyangwa tukagira niko kuvuga ku gukurikirana kuko abari barakoze biriya byo kudukurikirana tukabasha kugera mu tukabasha gukina kandi bwa mbere tukabasha kugera finali tukabasha kujya qualification ya mondial urumva ibyo ngibyo ntago byari kunanirana hanini ahubwo wenda dushobora kuvuga ko wenda twiraye nkuko nka wa muco dusanzwe tuvuga ko dusanzwe tugira kwirara nta ruhare mwebwe ubwanyu mwabigizemo harimo wenda bwo harimo cadre imwe y'imyitwarire mibi harimo kwakunda abantu bananirana ku giti cyabo oya twebwe nta ruhare twabigizemo kubera ko nta muntu nta mukinnyi bigeze bohereza muri stage burayi nyuma yacu muri rya generation zacu wenda bavuge ngo hari abakinnyi batanu bakinnye mu ndiyari babohereje burayi bagezeho bagarutse kubera indiscipline twayumvisha hano mu Rwanda gusa natwe tukibaza